Oh haleluya, uri uwo kwizerwa Yesu we. Bakunze ikiganiro ubuzima bufite intego kuri Kamera Gospel TV Show. Nongeye kubasuhuza, mwaramutse neza. Imana iduhana umugisha kubw'ikiganiro tugiye kumva. Ni igitabo dusoma cyitwa ubuzima bufite intego cyanditswe na Rick Warren, kirimo mu Kinyarwanda na Pastor Antoine Rutayisire. Kubw'ubufatanye na Kamera Gospel TV Show bashaka kukibasomera kugira ngo mwongere mu cyumve kandi cyo gihembura ubuzima bwanyu. Turi ku munsi wa 23, munsi buri minsi 17 kugira ngo tukirangize. Wowe watanye natwe urugendo, ndiza ko cyakugira umumaro ko nawe cyangira umumaro. Yewe ukibasomera twa Jean Bosco Nshimiyimana. Kadusenga Imana. Imana igira neza kandi Imana ikomeye. Nguhaye icyubahiro kubw'iki gitondo duhaye kugira ngo twige tumenye neza icyo ushaka ku buzima bwacu. Reka ineza yawe kuba mu buzima bwacu kandi imitima yacu mu kuganzwa mu izina rya Yesu. Amen. Kuri uyu munsi wa 23 turavuga ngo uburyo dukura. Imana ishaka ko dukura muri byose nka Kristo. Amagambo tubasanga mu Efeso, urwo Pawulo yandikiye Abefeso 4:15. Kandi akongera avuga ngo kugira ngo tudakomeza kuba nk'abana bato. Ayo magambo ari mu Efeso 4:14. Imana ishaka ko ukura wowe uteze amatwi. Imana ifite intego y'uko Imana so yo mu ijuru ifite intego y'uko nukura ukagira imyitwarire nk'iya Yesu Kristo. Kandi ikibabaje nuko abakristo benshi bamara imyaka bagasaza ariko badakuze. Benshi bagwingirira mu bwana bwo mu mwuka bagasaza bacyambaye range cyangwa se bita maranje mu Kinyarwanda n'indi myambaro y'impinja. Impamvu nuko batigeze bagaburirwa cyangwa se bagambirira gukura. Gukura mu mwuka ntabwo byizana, ahubwo bisaba yitangira wabitekerejeho. Ugomba kwifuza gukura no kwiyemeza gukura, ugashyiramo imbaraga ngo ukure kandi ntutuze cyangwa utezuke utarakura. Kuba umwigishwa mu yandi magambo, gukura ugasa na Kristo bitangirana no gufata icyemezo. Yesu araduhamagarira cyane ko gukura cyangwa se natwe tukamusubiza. Yesu arakubwira ati nkurikira umwigishwa wanjye. Matayo arahaguruka aramukurikira. Igihe abigishwa be ba mbere batangiraga kumukurikira Yesu, ntabwo bari basobanukiwe neza ingaruka zose z'ibyo byemezo bagiye gufata. Bakurikiye Yesu gusa batitaye bite ku muhamagaro wabo. Ikindi icyo nawe nicyo ukeneye rero mu kwikubitiro, wiyemeze kuba umwigishwa nyakuri. Nta kintu na kimwe gishobora guhindura ubuzima bwawe nk'ibyemezo uhitamo gufata. Ibyemezo byawe bishobora kuguteza imbere cyangwa se kagusenyera, ariko uko bigenda kose nibyo biba bisura imibereho yawe. Umbwiye ibyo wiyeguriye, nanjye nakubwira ko uzaba umeze mu myaka 20 iri imbere. Iteka duhinduka ibyo twatekereje kuba byo. Iyo bigeze aho ufata icyemezo cy'ubuzima, abantu benshi bahusha. Iyo bigeze ahantu ufata icyemezo cy'ubuzima rero, abantu benshi bakunda guhusha umugambi w'Imana mu buzima bwabo. Abantu benshi batinya kugira ibyo birundumuriramo, bityo bakamara ubuzima bwabo bwose batagira berekeza. Abandi bakiyegurira bya nyirarureshwa ibyemezo byinshi, bibyiganira muri bo hagati muri bo. Ibyo bikabajyana mu buzima butagira icyo ubagezaho imibereho y'amanjwe, kandi bitanga tuvuye inyuma bakirumurira muri byinshi cyangwa mu by'isi, nko kugwiza ubutunzi cyangwa se kuba ibirangirire, ariko nabo bakarangiza ubuzima bwabo bafashe ubusa kandi bashaririwe. Buri cyemezo rero ufata ujye wibuka yuko gifite ingaruka ku buzima bw'iteka. Niyo mpamvu ukwiriye kujya uhitamo watekereje neza. Petero aratubwira ngo nuko ubwo byose bizayenga, yemwe uko dukwiriye kuba abantu bera kandi twubaha Imana mu ngeso zacu. Uruhare rw'Imana n'uruhare rwawe. Gusa na Kristo biva ku gufata ibyemezo nk'ibyo Kristo yafata no kwishingikiriza ku Mwuka Wera bagufasha gusohoza ibyo byemezo. Iyo wiyemeje rero bikuye ku mutima gusa na Kristo, ugomba gutangira kwitwara mu buryo bushya. Uzakenera kwiyambura ingeso zimwe na zimwe wari umenyereye, utangire kugendera mu mico mishya, kandi uhindure ubwende bwawe, imitekerereze yawe. Wizere udashidikanya ko Umwuka Wera azagufasha muri ayo mahinduka yose
biravuga ngo musoze agakiza kanyu mutinya, muhinde umushyitsi, kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimiye. Uyu murongo utwereka neza ibice bibiri biranga gukura mu mwuka. Ibyo mukora, iby'Imana ikorera muri mwe, hari uruhare rwawe kandi hari n'uruhare rw'Imana. Gukura mu mwuka byo ni umurimo w'ubufatanye hagati yawe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana akorana natwe, ntabwo akorera muri twe gusa. Uyu murongo wandikiwe abizera ntabwo ari uburyo bwo gukizwa uvuga. Uburyo bwo gukura ntabwo uvuga ngo ukore hanyuma kugira ngo ubone agakiza, kuko ntacyo waba ushobora kongera ku byo Yesu yakoze, yaramaze kubikora. Icyo ukora ni umwitozo w'umubiri, ntabwo uyikora rero kugira ngo ugire umubiri, ahubwo ushaka gukomeza umubiri ufite. Iyo baguhaye igishushanyo gisandaye cyangwa cyamenetse, bagusaba kongera witeranya, ntabwo uteranya igishushanyo gishyashya, ahubwo uteranya icyari cyaramenetse cyari gihari. Ndetse n'abahinzi bakora mu by'imirima burya ntabwo bahanga imirima mishyashya, ahubwo bakora imirima yari isanzwe bakayitunganya. Nibwo rero n'Imana yaguhaye ubuzima, ugomba kububamo uko ari bushya, ahubwo ukarushaho kubuhindura, urushaho kuba bwiza, utinya uhinda umushyitsi. Ibyo bikubwira ko rero ugomba kwita ku gukura kwawe. Iyo abantu batita ku gukura kwabo mu mwuka, byerekana ko batumvise neza ingaruka zabyo mu bugingo bwabo bw'iteka, nk'uko twazibonye mu gice cya 4 n'igice cya 5. Guhinduka rero mu mitekerereze yawe. Kugira ngo uhindure mu buzima bwawe, ugomba kubanza guhindura uko utekereza. Buri kintu cyose ukora kiba cyubakiye ku gutekereza. Buri myitwarire ishingira ku bintu wemera, kandi buri gikorwa kiva mu byo ubona bibera. Iby'Imana yabishuye rero kera cyane, mbere y'uko abahanga mu myitwarire y'abantu bandika ngo witondere cyane gutekereza umutima wawe n'ubuzima bwawe buva mu bitekerezo byawe ufite. Ubwato bwa moteri iyo wabushyize icyo twita sisiteme ya autopilote. Iyo rero bashyizemo iyo autopilote, werekeza mu burasirazuba ugashaka kwerekeza mu burengerazuba, uramutse ufashe direkisiyo yayo, ibintu bibiri wakora ni ugufata direkisiyo yayo ukayerekeza aho ushaka kubwerekeza hatandukanye n'aho bwarebaga mbere. Icyo gihe rero ubwato buzajya bushaka, ariko icyo gihe nuramuka unaniwe, utangiye kunanirwa, ukaburekura, ubwato buzasubira aho bwerekezaga mbere y'uko utangira urugendo. Rero amaboko yawe nananirwa, urekura direkisiyo uzajya kubona ubwato ubone busubiye aho bwari buri. Icyo gusaba rero ni ukwinjira mu mutima wayo, ugahindura autopilote yayo. Niyo mpamvu n'ubuzima bwawe nabwo wemera guhindura icyerekezo. Uko niko bigenda rero nawe ugerageje guhindura ubuzima bwawe uri wenyine mu mbaraga zawe bwite. Uvuga uti ngiye kwirwanaho cyangwa kwirwanaho, ihatahate, gerageza gukora regime ngiye bikeya, ndetse imyitozo ngororamubiri yanjye ibe myinshi, mbese kuba mu kajagari no gukererwa. Ariko ni ukuri ko ibyo byemezo byawe bwite bishobora kuguha ihinduka ry'igihe gitoya, ariko bigakomeza kukurushya mu mutima, kuko uba ukemuye ikibazo cy'igice. Rero bene uko guhinduka ntabwo uba wumva kujyanye n'uwo uri we. Bityo rero amaherezo yawe bivamo, ugasubira mu kamenyero kawe, ukajya bisanzwe, ndetse no gukora imyitozo y'ubuzima bwawe ukayihagarika mu gihe gito, ugasubira mu migendere yawe. Uburyo rero bwiza bworoshye ubu ngubu ni uguhindura autopilote twawe tuvuga haruguru, ugahindura ndetse aho icyerekezo cyawe kiri. Bibiliya iravuga ngo mureke Imana ibahinduremo umutima mushya, ihindura uburyo mutekereza mu mitima yanyu. Intambwe ya mbere yo guhinduka kwawe umwuka ni ugutangira guhindura uburyo utekereza. Guhinduka iteka bitangira mu bitekerezo. Gutekereza nibwo butegeka uburyo wumva umeze, kandi uburyo wumva umeze nabwo bugategeka uburyo witwara. Aho rero bivuze ngo tugomba guhinduka bashya mu mwuka, mu bwenge bwacu. Kugira ngo use na Kristo rero ugomba gutekereza nka Kristo. Uguhinduka isezerano rishya rikwita kwihana. Muri iki Kigereki ijambo rikoreshwa rivuga gutekereza. Uba wihaye igihe cyose usuye uburyo waratekerezagamo ko busimbuza uburyo Imana itekerezamo, ko ari wowe ubwawe. Icyaha ndetse n'Imana ndetse n'ubuzima bwawe bw'ejo hazaza no kuba uzamera ni byose. Icyo gihe rero ureka ibyawe ugafata ibya Kristo atekereza nk'uko abibona. Tegeka gutekereza nk'uko Kristo Yesu yatekerezaga. Hari ibice bibiri birimo umurimo wo guhinduka. Icyo cya mbere cyo guhinduka imitekerereze ni uguhagarika ibitekerezo byose by'ubwana birangwa no kwirebaho no kwishakira. Biravuga ngo nimuba abana mu by'ubwenge, muba abana b'impinja
ariko ubwenge bw'abakuru. Impinja akenshi muri kamere yazo zirikunda, zitekereza ibyazo gusa, zishaka kwakira gusa, zishobora kwakira ariko zishobora gutanga, ahubwo zihora zihabwa akenshi imitekerereze y'abana. Ikibabaje ni uko abantu benshi batajya bakura ngo barenge icyo kigero ngo batekereze ko Bibiliya ivuga mu kwireba ko ari isoko y'ibyaha. Abakurikira ibya kamere y'umubiri bita ku byo kamere y'ibyaha ishaka. Intambwe ya kabiri ni uko umuntu ushaka gutekereza nka Yesu ari ugutangira gutekereza nk'abantu bakuru, ukita ku bandi aho kwiyitaho wowe ubwawe. Muri cya gice cyiza Pawulo yanditse ku rukundo nyakuri, atangira avuga ngo abandi imbere icyo kiranga umuntu ukuze ni umwana muto. N'umwana muto navugaga nk'umwana muto, nk'umwana muto navuga nk'umwana muto, niyo nkatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura numva mu by'ubwana. Muri iyi minsi rero abantu benshi bibeshya ko gukura mu mwuka bigaragaza ko ufite mu bya Bibiliya cyangwa iyobokamana mu by'isi. Nubwo ubwenge ari kimwe mu biranga umuntu ukuze, ariko ntabwo byose birangirira muri ubwo bwenge. Ubuzima bw'umukristo burenze kure cyane imyemerere n'amahame y'idini, bugaragarira cyane mu myitwarire n'imico. Ibikorwa byacu bigomba kujyana n'ibyo twizera, kandi imyizerere yacu igomba guhamywa imyitwarire isa nk'iya Kristo. Ubukristo rero ntabwo ari idini cyangwa umurongo w'imitekerereze, ni ukubana n'abandi mu buryo bw'imibereho, w'imibereho myiza. Umutima rero w'iyo mibereho ni ugutekereza abandi nk'uko Yesu yabikoze, aho kwitekerezaho ubwacu. Bibiliya tuvuga ko tugomba gutekereza ku bandi, tugomba gutekereza ibizagirira neza abandi, tukihatira kubafasha kudukora ibibanezeza. Na Kristo ubwe ntiyamaraniye kwinezeza. Gutekereza abandi nibwo mutima gusa wa Kristo, kandi icyo kimenyetso kiruta ibindi byose byo gukura mu mwuka. Bene iyo mitekerereze ntabwo isanzwe kuri kamere ya muntu, ahubwo ihuye n'umuco. Nta nubwo ihuye n'umuco wacu, yewe ntiboneka kenshi kandi irakomeye. Amahirwe nuko dufite umufasha muri ibyo. Imana yaduhaye umwuka wayo ngo niyo mpamvu udatekereza nk'uko abantu b'isi batekereza. Mu bice bikurikira tuzarebera hamwe n'umwuka akoresha ngo adufashe gukura. Tumwe duteze amatwi, ndagira ngo nkwifurize gusoza umwaka ufite intego y'ubuzima bufite intego. Nta na rimwe wakererewe gutangira gukura. Ubumenyi uyu munsi waba wakura, n'ejo wakura. Utaramenye ubwashize cyangwa mu gihe cyashize ntabwo ari ikosa ryawe. Mureke Imana rero ihindura imitekerereze yanyu, nibwo muzamenya neza ko Imana ishaka ko ariyo ko ibyo byiza bishima kandi bitunganye. Nihehe muri uyu mwaka utangiye ugiye gutekereza, ukivana mu gutekereza nk'umwana ugatekereza nk'umuntu mukuru Imana ishaka. Ndagira ngo muragize Imana, mubwire yuko Imana ishaka kuba mukuru, utangira gutekereza ku bandi, ukivana gutekereza kuri wowe bwite gusa. Imana igukeneye uri mukuru, kandi Imana igukeneye uri umuntu ushyigikira uba mu mugambi wayo wo kugira ngo ugire neza abandi. Urakoze Mana kudukunda, byose ubikoze neza kuko udukunda, byose uduhaye n'umugisha wawe. Urakoze mu izina rya Yesu wacu. Amen.